Hello, hello bakunzi banjye, nizere ko mumeze neza. Nitwa Muhoza. Wowe uri kureba ikiganiro witwa nde? Okay, rero channel yanjye yitwa Muhoza Rwanda. Mujye mukoreshe na comment, subscribe. Nyine ngiye kuzana nshyira nkuru, ibiganiro, amaprank, muzaze mujyaho murebe muryoherwe. Kandi ni waba ufite n'igitekerezo, nyandikire muri comment umbwire, nzashyiraho na nimero, wenda unyandikire kuri WhatsApp bikunda. Kandi nizere ko mumeze neza, ndabakunda cyane, mukomeze kugubwa neza kandi mugire umunsi mwiza, ndabakunda cyane. Mwah. Rero ngiye kubagezaho ikiganiro nyine cyiza, ngira inama abakobwa bagenzi banjye uburyo bakwita ku bakunzi babo. Nyine akenshi usanga abakobwa nyine, ugasanga umukobwa yariyebye avuga ati: "Se niki nakora umukunzi wanjye kugira ngo tugumane?" Nyine inama nakugira, ujye umwitaho, umushakire umwanya, umubone nyine igihe ahantu hose uzaza uba uri kumwe nawe, umubwire amagambo meza, umusure, musohokane, munywe, murye. Kandi bakobwa, mujye mwiyitaho, mujye mucya, mugire udusuku, mwambare utwenda twiza. Umuga azagukunda bitewe n'uko wiyitayeho, wambara utwenda turi sexy. Ariko se mukobwa, uragiye ufite boyfriend, ukagenda ukambara ingutiya igera ku maguru, wakambara agapantaro nk'aka kanjye, agakabutura kari sexy rwose, ku buryo umukunzi wakureba akavuga ati: "Kabisa, kabisa, kabisa." Rero bakobwa, ikindi kintu nababwira nyine cya mbere, nyine ugomba kwambara neza. Umukobwa yambaye neza agaragara neza mu maso y'umureba. Ugomba ugakweto kameze neza, ukajya muri salon nyine ukiyitaho, inzara ukazikoresha kugira ngo ugaragare neza. Kandi uko wambaye niko urebwa. Kandi abakobwa mukaniyubaha, pana kugira ngo umuhungu agusuzugure nyine ngo agufatirane akurebe nyine yitwaze uburyo urukundo umukunda, nyine aguca amazi. Buriya ntabwo aba ari byo. Bakobwa, mujye mumenya ubwenge. Umva rero nyine bakobwa, nibyo ni ako kaganiro gato nababwira. Utundi nzadupanga, tuzaba tugenda tuganira namwe mu ibitekerezo. Rero bye, mugire ijoro ryiza, ndabakunda kandi Imana ikomeze kubarinda. Ciao, ciao. Pastor.